Karino ari sino bumanzi bwanjye Karari ntago mbishaka Karino ntago mbishaka Karari ntago mbishaka Karino Kari wambabari Kevin shiro wanje bimenyanye cyane kuri kwimana wambabariye kuko tukayiko umva bravo nanjye ndagukunda urabizi Kari mbabariye nasezeranye Kevin ko tuzabikora twabanye Kari wambabariye umva bravo wambwiye ko kiri imanzi ariko ndi bukwereka ingene turi bubikora Kari nubundi mbabarira nukuri nshaka kuzabikora na Kevin nkiri imanzi Kevin hari ubona ngaho waretse Kari ngo mbishaka byumvise kuri imanzi ariko ndagufasha Kari ntago mbishaka Kari bravo urinde kukomanga Kari ntago mbizi nukuri ntago muzi nakubaje ngo ninde uri gukomanga Kari ikingura naje Kari muri cyo finish aratwica ski Kari kigusi kabisi mabyize gukurikira reka njye kumukingura Kari wabona ibintu murankurira Kari shaka uhisha vuba usanga urabona ndihishe uhisha isuhisha ibicuni ntabwo nakubwira ubundi waje nakubwira Kevin daje Skoro watinze kunyengurira Sikwambaye gutyo kiri nta kibazo rwose nta kintu nakoze ko numvaga amajwi y'abantu hano Nese ibyo ni ibiki kiri nyine ikintu kigaragaza ko ndi muzima se we nubibona ahubwo karibu sisi wawe nta kibazo rwose ntugire ubwoba rero ngwino wicare mubwire oya ndewe wandakaje ntabwo nshaka kwicara iruhande yicarira hano kirose hano kwicara byari ngombwa bitwaye iki se ngwino hano mubwire oya ntabwo mbishaka ahubwo we ngwino hano nshaka kugwa hano ngwino ariko ciao se Charam ahantu urabona watobora asi yicara hano nyine mbwire shiri ntukangura ariko
sikuri kwicara utinya nta kibazo nta kibazo ahantu twicara hariya ya sheri ikintu nagushakiraga se nshakira igihe nyine nubwo wandakaje ariko nyine ndumva ngushaka uranshaka nije ntituri kumwe ngo bwira icyo nshakira nyine urabona wa mukobwa Clarisse mfite hanze Clarisse shiri nukuri kw'Imana ndarahiye barambeshyera umuntu avuye ko Clarisse yaje hano ninde barambeshyera nose iyi sinzu yanjye ntago ireba anga ntago ujya uhaza dore no munsi y'igitanda na matora nayo nushaka kwireba ni unakeka ko yaba yihisha anga Clarisse ntagaranga kuvuga rwose mbabarira rwose ntago yigeze azanga basi shakisha nanga hose ndabizi ko utabikora sheri ndabizi ntago wabikora se abantu badashakira abandi kuko ine umuntu umuntu akubwiye ko yaje hano ni nyine ikintu ngushakira nyine nubwo wandakaje ndumva ngushaka ahubwo nshakira iki nyine umva narinje hano nyine kugira ngo mvure ku muntu utarwaye kandi hano akaba atari kwa muganga ndakuvura gute se wowe base kamamagara umuhungu inshuti yanjye ama amafaranga ngo ujyane kwa muganga no ntago ndwaye byo kujya kwa muganga umuti ni wowe ufite umuti nyine umva nkubwire nyine ba bakobwa b'inshuti zanjye barambwiye ngiyo ngo uryamanye n'umuhungu mukundana kugira mu ndato ukagira ikibuno kinini nyine niyo mpamvu nayo nje hano ngo mizo vitamine nanjye mere nk'abandi bantu izo vitamine ndazigwa gute ko ntari muganga mujyane kwa muganga se baguye vitamine sheri sinakubwiye ko nyine uryamana n'umuhungu mukundana kugira ngo bibe oh sheri wow ni ibyo ngibyo se vitamine ndazifite nyinshi cyane izanjye zose ni nawe zaremewe ahubwo se uriteguye tugende ahubwo se ndaga nanjye kubikubwira aguruka ariko waguruka nta kibazo vitamine ndazikora rwose vitamine nizanye sheri tumaze gukora ariko sheri ngize igitekerezo urabona iriya ntebe buriya ishobora kuza kutubangamira iriya ntebe ishobora kutubangamira n'ukuri kw'Imana ushobora kugira ibyishimo urabona nyine ngiye maze kugu vitamine urabona iyo bintu bibaye umuntu arishima nyine ugasanga na hano hose wahagera userebura ahubwo kandi ushobora gukubita umutwe kuri iriya ntebe ugasanga ibyo ari ibyishimo bivuyemo amarira sheri reka njye nyikureho njyane hanze noneho niza turaza dukomeza ukagenda nyine ushunga banza umikimbizono shundaje banguka ariko ndagufashe intebe yawe usiko mwari mugiye kunyicana kicyo kigo gicaho kuri iki kigo gisibi cy'ubundi waherekare hose nakubwira iki kigo gifite sheri ko watinze uri mu biki
kiriya gitebega cyari kinareba imiruzi ntabwo ubona ko cyari kitubangamiye na hariya. mbese ko numva gutongana wari gutongana nawe ukwezi kutanzayaguha twe twishyura umutekano neza rwose nta kibazo rwose. Sheri bari baje kwishyuza umutekano arimo mvugana na mutekano nta kibazo. nubwo ninzi se twatangira ikibazo urabizi nyine sheri ko ndi isugi numbabazi sibyo Sheri ngo uracyari isugi urabizi ko nanjye nkiri imanzi ahubwo Sheri ndumva naritegura neza reka mbanze cyangwa njye kwitegura ratse dukomeza sibyo nurambirwe banguka nyine nongere gutinda ntabwo ntinda. Yo bravo bite kinywanya neze bitese ndagira ngo ngire inama kabisa. Yari yansuye arambwiye ngo arashaka ko muvura ngazana amabuno manini ngagire ngo munda zero ngagira amabere matoya ngagira isura nziza ariko usiku nambwiye arambwiye ngo tubanze turyamane. Sheri se kugiye gakingirana n'inkazanye Kaze umuntu kuko nawe kize polante kwinungura rwaga n'igipimo. Bege unuzikenye.